Imana ishimwe cyane. Ndishimye cyane kuba mfashe mikoro n'ishimwe rikomeye. Ndimaze igihe nshaka ariko Imana ihabwa icyubahiro. Ndashima Imana ko ndi hano muri Grace Room, hano hari Imana. Nabonye Imana, Imana muyimpere icyubahiro. Oh, haleluya. Imana ishimwe cyane. Mfite umwana wanjye hano, sinzi aho yicaye kubera ko twaje dukererewe. Yicaye ahandi, nanjye nari nicaye kuri uyu murongo. Akahari ahaguruka ashima Imana. Umwana wanjye yamaze umwaka wose agiye kuri Troncome, yarabuze ijwi atavuga, yarwaye gripe, ava muri gripe, ijwi riragenda umwaka wose n'ukwezi. Atavuga burundu, avuga saraye, utamwegereye utamwumva. Turamuvuza, tumujyana mu mavuriro, bakavuga ngo nta ndwara afite. Ndajya mujyana musuzumisha mihogo, baravuga umwana nta ndwara afite. Agashobora kuba ngo afite agahinda. Nakwibaza agahinda umwana wanjye afite, sinkabone. Umwana wanjye ari muzima, ako kwa muganga batubwira ngo afite gazi y'igifu, bamuha imiti y'igifu. Umwana ntakire ukwezi kukarangira, nkasubirayo bakamuha imiti, iyindi miti nayo ikarangira, umwana ntakire. Tugeze aho ngaho tubivaho, twizera Imana, turavuga Mana hasigaye tugiye gusenga. Nta miti atanyoye yo kwa muganga yarayinyoye, tubivaho, dukoresha iya Kinyarwanda. Ubungubu ibintu kumva kusaraye bya bindi bakurangira ngo ubuki ngo ibiki, ntabwo ushobora kubimubwira. Ako twabonye Imana hano, twabonye Imana hano inyiriza umwana. Umwana wanjye yaraje ahari umunsi, hari umumama w'umuyisilamu, pasta waravuze ngo mwakwizeye bakristo. Umuyisilamu abaruta kwizera, yari yaje na mukuru we akaza wenyine. Umwana ayicara wenyine na mukuru we yicara wenyine. Umwana arasenga, nawe yahagaramo nuko kwizera, arisengera, agiye kumva yumva aravuze. Haleluya, haleluya. Umwana ndamutegereza, agiye kujya mu wa gatanu sogonderi. Turamutegereza zigera saa yine, saa tanu ataraza, mukuru we araza, turavuga umwana ashobora kuba yagiye ahandi. Turahangayika, ubundi jyewe twebwe abana bacu ukuntu tubarera, atarangiza siniya sikisi ntabwo akoresha telefone. Turamutegereza, tugiye kubona iwe yumvise ko avuze, tubariya ku kibuga, we yaviriyemo ku kibuga agenda avugisha abantu. Agenda avugisha abantu, yumva ari igitangaza. Agenda aca mu kajagari hari yavugisha abantu, atazi bose kubera aho niwe tuba ku kibuga hariya nyine, ababonye akabavugisha bazi. Yajyaga muri butike, ajya kuri farumasi, baziranye abantu bose, agenda basuhuze bakamubwira ati wavuze. Yavuze, mukuru aramuhamagara ngo ndi hano mu kajagari. Numva ko zigeze saa tanu, numva ko aho umutekano bamufashe. Ndababwira tuzamuke turebe umwana. Twarazamutse genwe yari yankuruguru ya kimu, narazamutse ko mbona ibiro mfite, ntago nabyumvise. Narazamutse mu minota ingahe, tugera mu nzira turahura, nsanga umwana wanjye araza, ndamwarinda aritaba. Nahise ndyama mu muhanda aho ngaho. Ni Imana icyubahiro. Umwana wanjye aravuga. Twaratashye, twaraye muri saro, mpamagara abantu bose mbabwiye arinda aravuze. Mana igira neza buri muntu wese kuri gurupu za famiye bose, ndabandikira amasaa sita saa munani, naraye nitaba telefoni bunyeraho. Nshima Imana, n'ukuri ndashima Imana, nari nanze kuva hano. Ndavuga umwana wanjye agiye kujya ku ishuri, ntabwo agenda n'ishimwe. Ariko Imana iguhe umugisha ko nshima Imana. Ndumva nishimye. Umwana wanjye yaravuze ahaguruka hari, sinzi ko ari hafi, iba ari hejuru, iba ari he. Linda, where are you? Linda ari he? Uwanguye Imana yamurarizwa n'umunezero. Linda, Imana ishima cyane. Imana yangirije umwana. Imana yangirije bucura bwanjye. Imana yancirije bucura bwanjye. Hano hari Imana. Ni ukuri buri muntu wese ufite ikibazo yizere ko hano hari Imana. Umwana naramuvuza umwaka wose, ntabwo twabuze ukuntu tuvuza. Ako twarasenze, ariko we bwite yarizeye, tubona Imana.
Imana ihabwa icyubahiro ndayishima ndashima abana banjye batatu nabo muri uyu mwaka bose Imana ibagiriye neza ibahaye akazi nawe arahari aho ngaho yamuhaye akazi ahantu hatatu ahitamo ariko asengera hano n'agasiba Imana yamuhaye akazi ku wa mbere yaratangiye n'abandi babiri Imana yagize neza bose babonye akazi n'ishimwe rikomeye mumare Imana icyubahiro dufashe umubyeyi gushima Imana haleluya mpamvu icyubahiro haleluya ndashima Imana ndavuga gake cyane ihanganira hari umwana wa muramukazi wanjye bampaye ndamurera umwana arangirika amaze kuraturonkome ajya muri korodoro umwana arangirika ibizami biraza yatsinze turamubura ariko Imana ishimwe cyane yarabonetse ajya ku ishuri iryo ni ishimwe rikomeye nk'ababyeyi murabyumva ku mwana wawe kwangirika murabyumva murabyumva ababyeyi ariko Imana ihabwa icyubahiro nuko Imana ihabwa icyubahiro hano hari Imana yo kwizerwa Imana ishimwe cyane murakoze